Yesu nashimwe bene data, tubasuje mu izina rya Yesu. Tuvuga ngo amahoro ya Kristo, amahoro ya Kristo nabe muri mwe. By'ukuri nibashoboje nitwa Uwizeye Françoise. Imana ibahereze umugisha. Amazina ni Uwizeye Françoise. Twifuje kugira ngo tuganire mu gitondo cy'uyu munsi nk'uko twababwiye ko nibidukundira tuzaganira nanone ku nzozi. Inzozi umuntu ashobora kurota ari uko ari mu bihe byinshi, ari uko ashoje ibihe byinshi by'amasengesho, nangwa se ari uko akiri muri ibyo bihe by'amasengesho. Inzozi ushobora kurota zikunda kugaragara mu bihe by'inzozi. Abantu benshi bagiye bambaza ibyo bibazo, ariko reka ibyo bibazo ari byo tuvugaho. Izo nzozi reka arizo tuvugaho, inzozi zidusobanurira ese ni impamvu ki umuntu arota. Ushobora kurota ukarota utera amavoka, utera imijugujugu uri mu nzozi. Ese uri mu masengesho nay'iminsi 2 nangwa se n'iminsi 3, bitewe mbese na gahunda y'amasengesho uko wayigambiriye. Ariko noneho waba urangije amasengesho nangwa se ukiyarimo ugiye kuyasoza, ugatangira kurota inzozi zitari nziza. Hari abarota bafata imijugujugu batera amavoka, noneho imijugujugu yatera avoka agakanguka nta avoka n'imwe ahusha avoka, ahusha igiti, ahusha ivoka yarakeneye rinini, akabona ntaryo abonye, agatera agakanguka ari mu nzozi abona atera, ariko ntihagire ivoka n'imwe imanuka ku giti. Izo nzozi zikunda kuza cyane ku bantu, zikunda kuba cyane ku bantu bagize ibihe by'amasengesho, abantu bamaze iminsi mu bihe by'amasengesho, abantu se basengera ubuzima n'umugisha w'ubuzima. Noneho byarangiza aho kugira ngo arote byiza, agasanga yisanze muri cya kibazo cyo kurota amanura amavoka ariko ntihagire n'ivoka n'imwe yakira. Izo nzozi zisobanuye ko, ni ukuvuga ngo Imana iba yashatse kukwereka ko nubwo uri mu masengesho ukwiye gukomeza gusenga, kubera ko by'ukuri Imana ntabwo igira amarangamutima kubera ko wasenze cyane ngo ubwo ibintu byose biviriyeho rimwe. Oya, iyo wasenze ugirirwa amahirwe cyane yo kumenya ubuzima bwawe buri imbere, Imana ikakwereka uburyo buteye. Bivuze ngo nusoza amasengesho, hari usoza amasengesho yayasoza akumva ko we buriya noneho yasenze cyane ibintu bikuwe, yajya kurota ese akarota ingurube iri kumwirukaho, ishaka kumurya ibitsi, ishaka kumushwanyagurizaho imyenda. Hari benshi bagera n'igihe cy'amasengesho yabirota gutyo akavuga ngo ntago nzasubira mu masengesho. Cyane cyane turabibwira abanyamasengesho benshi, ugasanga yacitse intege. Benshi bavuze ngo nta nubwo nzongera kujya mu masengesho, kubera ko iyo nafashe ibihe by'amasengesho nicyo gihe Satana mbona akantera inzozi mbi. By'ukuri ntago izo nzozi aba ari Satani uzizanye, ahubwo Imana ibishaka kukwereka ubuzima bwawe buri imbere, uburyo buteye n'isura yabwo. Ariko benshi iyo amaze kurota nk'izo nzozi, ahubwo ahita atinya kuzajya agira amasengesho. Nyamara rero ubwo abantu bibagirwa neza ko iyo uri mu bihe by'amasengesho nibwo Imana igerageza kukubwiza ukuri k'ubuzima bwawe, ikubwiza ukuri k'ubuzima bwawe, kubera ko uba washyikiranye nayo, uba wayemereye, uba wayibwiye ngo bano ubushake bwawe bumbeho. Iby'amarangamutima biba byarangiye, uba wabaye inshuti y'Imana cyane. Imana rero igashaka kukwereka ubuzima bwawe buri imbere uburyo buzaba bumeze. Iyo urose ukarota washoje amasengesho, aho kugira ngo urote neza ugasanga warose utera imijugujugu,
imijugujugu watera ukabona nta kintu ukuyemo, wamanuye byanze, ese ni avoka, ese ni papayi, ibintu mbese nk'ibyo by'imbuto wajya kubona ukabona nta kintu urimo kubona. Bivuze ngo uri gusenga ariko Imana iri kukwereka ko imbere mu buzima bwawe hari urugamba, hari ibibazo, nta kintu uzabona utakirutseho, nta kintu uzabona ngo kizane vuba nk'uko abandi bimera. Bivuze ngo umugisha wawe uri kure cyane y'ubuzima bwawe, umugisha uri kure y'ubuzima bwawe. Ubwo Imana ibishaka kukwereka ubuzima bwawe uko buteye kugira ngo wongere ibihe by'amasengesho. Nibura benshi rero bagera igihe bamara kubona bagize inzozi mbi bagacikisha amasengesho, hari ababijyavamo bagahita bayihorera bakavuga ngo sinzongera no gusenga, kubera ko iyo nafashe ibihe by'amasengesho nicyo gihe ngira ibitero. Ugasanga benshi babicikishije ibihe by'amasengesho babiretse. Hari ujya kurota yaba ari mu masengesho akabona se abantu b'imbere babahaye imineke, ab'inyuma bari guhabwa imineke, niba aryamyemo hagati agasanga mu cyiciro arimo nta mineke yagezemo. Bivuze ngo ubuzima bwe abari imbere bazabona umugisha, abari inyuma muri sosiyete arimo bazabona umugisha, ariko umugisha nujya kumugeraho buri gihe cyose azisanga yarasigaye ari mu gihiragiro, ari mu gihiragiro. Bivuze ngo iyo Imana ikweretse ibyo bintu by'ukuri iba yakweretse ko mwagiranye ubusabane, bari kugira ngo wongere ibihe by'amasengesho. Kandi iyo udacitse intege, icyo nashakaga kubabwira ni kuraje kubabwira ngo nuramuka warose inzozi zimeze gutyo uzamenye ko Imana yagusuye, ahubwo uzongera ibihe by'amasengesho, kubera ko kongera ibihe by'amasengesho cyane uzaba wagize amahirwe. Uzongera ibihe by'amasengesho, ukomeze urwane mu buryo urwane, usengera ubuzima bwawe. Buba bufite inzitizi nyinshi, buba bufite ibintu byinshi, ese muri famiye hari igihe wavutse ari nta n'umugisha ukuriho, ariko Imana ikavuga ngo ubwo wambaye imbere reka mbikwereke ugire amasengesho. Reka twongere tugaruke mwibuke ko Yabesi yasenze. Ubwo Yabesi ngo yabonye asanga muri bene se nta gaciro, bivuze ko nta gaciro pe, ntabwo byemeraga. Mwibuke ko yanasenze Imana aravuga ngo Mana unyagurire imbago. Bivuze ko nta hantu yari umuntu udafite icyo afite pe. Unyagurire imbago kandi ujye undinda ibyago, ujye undinda ibyago bye kumbabaza. Bivuze ko ibyago byari byaramubabaje mu buryo buhagije, ariko asenga isengesho ribihagarika. Asenga isengesho ryo kugira ngo Imana inamwagurire imbago. Yabonaga buriya nawe yarafite ikibazo, ariko kubera ko yasenze Imana irabyumva, irangije ngo Imana imwagurira imbago, imuhereza uko yayisabye. Nugira amahirwe yo kurota inzozi wasoza amasengesho nangwa se uyarimo ukabona ibintu bibi, ntugacike intege, kuraje. Imana izaba itangiye kugutungira agatoki ko kukwereka uburyo ubuzima bwawe bumeze, n'uburyo wabubohoza, n'uburyo wabuvamo kubw'amasengesho menshi. By'ukuri hari nk'abantu benshi bamara kurota izo nzozi ibyo gusenga bakabivamo. Hari abandi bavuga ngo iyo ntasenze ntago ngira inzozi mbi. Ese Imana ko itagira amarangamutima ugira ngo Imana yakwereka ibyiza bidahari? Imana ibikwereka rwose, ibikwereka ubuzima ubayemo n'ubwo uzazamo. Nuramuka rero urose by'ukuri ukarota amavoka ni menshi imbere yawe, ese ari mu base urabona harimo amavoka meza, uzamenye ko umugisha w'Imana uri ku buzima bwawe. Noneho icyo gihe uzatangire usengera kurya, usengera gukoramo, kuko utanasenze hari n'igihe ushobora kubibona imbere yawe ariko ntubirye. Utasenga ukabibona, umugisha wakugeza imbere, ariko kubera ko utasenze Satani yakurunguruka yabona amasengesho ntayo, ugasanga akuriganyije umugisha kandi wari wabonye imbere yawe. Iyo ubonye ibyo bihe uzanezerwe cyane, uwongere ibihe by'amasengesho kugira ngo nibura ayo mavoka wabonye uzisange noneho yakugeze mu biganza
adateretse mu imbere yawe gusa. Nurota by'ukuri ukabona ese uri munsi y'igiti cy'avoka, nyamara ubuvoka, igiti cy'avoka cyamanuye ubuvoka buteze buri kugera hasi, ukabona bwanabuze, ibintu nk'ibyo ngibyo, uzamenye ko n'umugisha wawe, umugisha wawe ntabwo itunda ryakwera ryaramanutse hasi, ntibishoboka. Ni ukuvuga ngo uzasenge cyane, umenye ko Satani n'ubundi arimo ashaka kukurwanya kugira ngo imigisha yawe ye kuzagira igihe kugirira akamaro. Iby'Imana yavuganye nawe bigiye kuzagira igihe bikugirira akamaro, nicyo cyagiye uzajya ujya kubona wajya gukora ibintu ukabona biranze, nyamara wari uzi ko wabigezemo. Ushaka akazi ukabona yarasa n'ukabonye, akabona biwuciye mu myanya y'intoki, ukabona ibyo warimo byose wari uzi ko byemeye, ndetse watangiye kubwira abantu ko ubona hari ibimenyetso byo gutabarwa, ukabona biranze. Nicyo cyagiye uzajya ujya kurota, ukarota amavoka yari munsi y'igiti, nyamara uri kujya ubona ubuvoka bwagiye bugwa hasi buteze. Uzasenge cyane kugira ngo amasezerano yawe ye kuzaguca mu nzara z'intoki. Nujya kurota by'ukuri, ushobora no kurota ukarota, hari n'igihe ushobora kujya kurota ukarota nk'amafaranga, ukarota nk'amafaranga, ushobora kuyarota ukarota ari hafi yawe, ukarota ari nk'aha hejuru gutyo, wenda ahagamye nko mu kantu runaka, ukabona ni menshi. Nubona gutyo uzamenye ko hari ibyiza bigiye kukugeraho, kandi ibyo byiza ntago amafaranga akemura ibintu byinshi. Byanze bikunze uwabonye amafaranga aba yabonye ibyo kurya, wabonye amafaranga aba yabonye imyambaro, wabonye amafaranga akemura ibintu byinshi. Ashobora kudakemura byose ariko akemura ibintu byinshi. Hari ibyo adashobora gukemura ariko hari byinshi cyane amafaranga nanone abasha kugukemurira ubuzima bwawe, ukabona bugenze neza. Nurota amafaranga we kuzacanganyikirwa ngo uvuge ngo ubwo ngurose amafaranga ngo ni bibi, ngo ubwo ngo oya, amafaranga ni meza. Nurota ukabona nk'umuntu wasabye serivisi, hari uwo wasabye serivisi nyamara se ukabona bisa n'ibitinzemo gake, ariko ukabona ari ku musozi kure, ari ku musozi kure. Urugero nk'umuntu ahagaze ku musozi wa kure, nyamara uri mu soko, uhagaze mu soko ariko aragupepeye, urabibonye, aragupepeye agize gutya, wowe uri mu soko. Ni urugero rwiza, uri mu soko kandi isoko uzikoreremo abantu benshi cyane, ariko ukabona uramubonye, kandi umuntu uri ku musozi kure ntago wamubona, ariko ukabona uramubonye, ukabona aragupepeye, ukabona wowe uramubonye nawe arakubonye. Uzamenye ko igisubizo cya serivisi wamusabye, igisubizo cyawe nacyo cyabohotse. Ubwo Imana irakinguye, imigisha yawe iraje ikwiranye n'icyifuzo nangwa se serivisi wabashije kuba warasabye uwo muntu. Umenye ko byakunze, bigiye gukunda bidatinze. Nushaka uzasenge uvuga ngo Mana shimwa, utangire kwakira igisubizo. Nanone nuruza kurota ukarota nk'umuntu ukuruta, nangwa se nk'umuntu nanone ukeneyeho serivisi, nangwa se warigeze umugezaho icyifuzo runaka, ese ni akazi, ese ni ibindi, ni ubundi bufasha. Ni urugero, ukabona wa muntu yinjiye mu cyumba cyawe mu nzozi, ukabona aryamye imbere yawe. Uzamenye ko igisubizo cye cyakugezeho, nta kabuza, nta gitangira kizatuma kizongera guhagarika uwo mugisha. Ubwo ni ukuvuga ngo umugisha wawe wakugezeho, ariko ujyanye n'icyifuzo wigeze uhereza uwo muntu. Rero bene data, Imana ibahereza umugisha. Tuzajya dukomeza tuganira tubasobanurira ibijyanye n'inzozi,
ntago tuzajya tubabwira uko tubashije uko tuzizi tuzajya tubasha kubasobanurira, ndetse n'abandi bafite izo bagiye barota muzajye mutwandikira nazo turebe uburyo twabasha kubasobanurira. Ibyo byose bizakunda, mujye rwose mudushigikire, mutwandikire. Ikindi mujye muduha subscribe kugira ngo channel yacu ibashe kuzamuka. Bivuze rero bene data ngo uyu munsi kwari ukuganira ku buryo bw'inzozi, uburyo ziba zigoye benshi bakacika, uburyo inzozi ziteye ubwoba benshi bazicika zigatuma inzozi barota barangije amasengesho, ugasanga benshi by'amasengesho babiretse kubera gutinya, bakavuga ngo iyo twasenze n'ubundi iyo nasenze nibwo ndota nabi, iyo nasenze nibwo ndota nabi. Yego nta kundi byaba, ni ukubyakira, ariko iyo wasenze ukarota ibyo warota byose uko byaba bimeze, bizakwereka neza yuko burya ufite ibitero, ubuzima bwawe buzajya buca mu bintu bigoye cyane. Kugira ngo uzabone umugisha bizajya bisaba amasengesho menshi cyane. Imana ibikwereka ko ubuzima bwawe uramutse udasenze wazabaho mu buzima bubi iteka ryose, ariko ziba zinakwerekana none ko uramutse usenze ziba zikwereka icyo ugomba gusengera n'icyo ugomba kurwana nacyo. Rero bene data, umuntu wese uzaba aramuka arota inzozi mbi igihe ari mu masengesho, nangwa se yashoje akarota inzozi mbi, rwose kuraje, mukomere. Icyo gihe uzamenye ibyo uri gusengera, uzamenye ko izo nzozi mbi ziri kwerekeza ku buzima bwawe bw'ejo hazaza. Uzafata ibihe by'amasengesho, wongera amasengesho rwose, wiyegereza Imana, ukomeze uyinginge nka Yabesi, nawe Imana izabasha kukugirira neza. Imana ibahereza umugisha mwese. Bye bye.